Bro, ukuntu ndi kukubona muri iyi minsi, nta mahoro ufite, uri kunanuka. Ikibazo cyane si byo? Ni ikibazo nanjye ubwanjye uburemere bwacu. Ni ikintu mva hano mpageze. Eh? Sakima imyaka itanu? Nta mwana. Shakiza, umugabo wawe nabi, wabyumva. Na jambo nyigira muri runo rugo kubera iki ko ntabwo mbyara. Garuka hano mukobwa, garuka hano se. Ariko noneho menya waraye ikuzimu sisi mu rusengero gusa. Ubu ko usigaye usubiza mbese ndakukubaza wari kubona iki na papa pasteri? Kwibaza uriya mukobwa twazanye muri runo rugo rwacu ni muntu ki? Ngira ngo urabizi ariko abadamu mwumva mutinze. Nagusobanuriye, uriya ni umwana twafashije, bagize ikibazo wosora mu nzu urabizi. Uri mama pasiteri? Reka reka simbwiye ko nashatse. Nta n'ubwo bugira kumuhamagara mu cyumba cyanyu. Ubu se mama pasiteri aje. I'm not going to be able to do it. Mama, kuki muko kuvuga ngo icyo umupfumu? Umupfumu ni umuvuzi dushaka kuguha kugira ngo ubyare. Kuhigima bimeze bite tubwire? Kereka nimba ari wowe wabiteye kugira ngo utabyara, utubwire udusohokere mu muryango, widucire umuryango. Ntabwo bishoboka. Ni gute? Ngiye mama, ntabwo bishoboka ko najya mu mupfumu. Njye nizeye Imana ishobora byose. Nizera Imana ko ishobora byose. N'imyaka 10 nayimara na 20 nayimara. Isa Imana igeze irakora.